Ibihe byiza nshuti za Verite TV dukomeza kubana umunsi kuri mu makuru tugenda tubagezaho bya munsi kunda makuru atandukanye akomeza kugenda avugwa ku mbuga nkoranyambaga ndetse muri sport no muri showbiz muri rusange gusa uyu munsi ntago mwe mutumenyereye mu minsi yasize mu shusho yandi makuru asanzwe atari sport gusa uyu munsi twabaye nk'abagiye iruhande rwa sport kuko twasanze ari inkuru tugomba gukura ndetse tukabasangiza kuko Verite TV cyambere nkubagezaho amakuru kandi meza azira ibihuha ndetse na update burukozi bwe tukagenda tuzimbahereza bya munsi kundi uyu munsi rero bwa mbere Ange Kagame umukobwa wa president wa Republika y'u Rwanda yatangaje amazina y'abana be hari ku munsi w'isabukuru y'abana be ndetse na nyakubahwa a president wa Republika y'u Rwanda nawe Paul Kagame aza kubifuriza isabukuru nziza y'amavuko munyemerere ibi byose turaza kubirebera hamwe ese amazina y'aba bana ni ayahe rwose ndetse na nyakubahwa umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame nawe hari amagambo rwose yatangaje binyujije ku mbuga ze nkoranyambaga akoresha rwose ni abana babiri ba Bertrandenge ingoma ndetse na Ange Kagame umukobwa wa wa president wa Republika y'u Rwanda Paul Kagame rwose ni kuri uno munsi tariki ya 20 ni umunsi uwo kuwa kane byari byishimo bikomeye mu muryango wa Bertrandenge wa Bertrandenge ingoma ndetse na Ange Kagame ubwo abana babo buzuzaga isabukuru y'amavuko icyari menyemerera ibi byose tuze kuba tubirebera hamwe ntago turi butinde gusa nimba ari ubwa mbere dukurikiye cyangwa se usanzwe udukurikije kutira kanda subscribe nicyo gihe kiza cyo kwikanda kugira ngo tujye tubana muri update nziza nk'izi ngizi ndetse twibanira umunsi kuwundi munyemerere rero twinjire mu nkuru mu buryo burambuye rero president wa Republika y'u Rwanda Paul Kagame yagaragaje umunezero yatewe no kugirana ibihe byiza n'abuzukuru be b'abakobwa bavutse ku matariki ahura mu myaka itandukanye aho yagize ati nagiranye ibihe byiza n'abakobwa banjye ku munsi wabo w'amavuko umunsi numwe kuwa 19 nyakanga ati ndabakunda prito twari twibeshe isabukuru yabo y'amavuko yabaye ku munsi w'ejo kwa gatatu tariki 19 nimba anibuka neza ni ku munsi w'ejo rero ntibyarangiriyaho kuko na Ange Kagame umukobwa wa president wa Republika n'umugabo we Bertrandenge ingoma bari mu byishimo bihambaye nyuma yaho abana babumbi bagiriye isabukuru icyarimwe Ange abinyujije kuri Twitter yatangaje ko imfura ye Anaya Abendenge ingoma yujuje imyaka 3 kuko yavuze tariki ya 19 nyakanga mu mwaka wa 2020 naho ndetse Maria Agwize Ndenge ingoma yujuje umwaka umwe kuko yavuze tariki 19 nyakanga rero Ange Kagame yatangaje amazina y'abana be b'abakobwa dore ko umwe afite imyaka 3 nkuko twari tumaze kubabwira undi akaba afite umwaka umwe w'amavuko bombi yabyiranye n'umugabo we Bertrandenge ingoma umwana w'imfura ya Ange Kagame reka mbibasubiremo neza wa Ange Kagame na Bertrand Ndenge ingoma yavutse tariki ya 19 nyakanga 2020 yitwa Anaya Bebe Ndenge ingoma yujuje imyaka 3 y'amavuko ubuheta muri uyu muryango akaba umwuzukuru wa kabiri wa president Paul Kagame yitwa Amaria Agwize Ndenge ingoma yujuje umwaka umwe w'amavuko dore ko yavutse tariki 19 nyakanga 2022 mu butumwa Ange Kagame yanyujije kuri ku rukuta rwe rwa Twitter yashimiye Imana yamuhaye abana nk'impano y'agaciro mu buzima bwe Ange Kagame ubuheta bwa President Kagame na Madame Jeannette Kagame tariki ya gatandatu nyakanga 2019 nibwo yasezeranye kubana akaramata na Ndenge ingoma Bertrand rwose izo nizo update twaba tubahaye ni umukobwa umwe mu bana nimba nibuka neza ni mu bana bane ba president Paul Kagame nimba nibuka neza imfura ni Iva cyo Paul Kagame
hagakurikiraho Ange Kagame, hagakurikiraho Ian Kagame ndetse na Brianna Kagame, nimba nibuka neza ni abana bane. Ya rero ni ngutyo bimeze rwose, ni ngutyo biri. Nanone kandi ni n'amafoto ubona ko yakomeje kugenda acicikana ku mbuga nkoranyambaga ndetse anazamura amarangamutima y'abantu benshi cyane, kuko ku mbuga nkoranyambaga aho wageraga wabonaga bifuriza aba bana aba babuzukuru ba Perezida Paul Kagame isabukuru nziza, ndetse rwose ubona ko ari ibintu byiza cyane rwose, abana b'abakobwa beza cyane. Nanone urabona ko hari imwe muri video sinzi ntabwo nabashije kubera wenda amategeko amwe ya YouTube tuba tutagomba kuviola iyi video twari kuyibakinira. Hari video y'umwe muri aba bana abara mu Kinyarwanda ngo rimwe kabiri kugeza ku icumi, nyine ubona ari ibintu bikurura amarangamutima emotions. Ni ibintu byiza cyane rero ukomeje ukagenda kuvuga nkoranyambaga, ni inkuru yakomeje kugenda yiharira imitwe y'ibitangazamakuru byinshi bigiye bitandukanye ibyandika kuri showbiz ndetse no ku myidagaduro muri rusange. Nakirageje kuraranganya amaso mu binyamakuru bimwe na bimwe bigiye bitandukanye. Nkaho ku Nyarwanda nabonye bakoze post igira iti Ange Kagame n'umukobwa wa Perezida ati Ange Kagame umukobwa wa Perezida Kagame n'umugabo we Bertrand Ngeyingoma bari mu byishimo bihambaye nyuma yaho abana babo bombi bagiriye isabukuru icyarimwe. Ange binyujije ku rubuga rwe rwa Twitter yatangaje ko imfura ye Anaya Bebe Ngeyingoma yujuje imyaka itatu, kuko yavuze tariki ya 9 Nyakanga 2020 ndetse ko Amaria Aguize Ngeyingoma yujuje umwaka umwe kuko yavutse tariki ya 19 Nyakanga 2022. Yarengejeho ko umuryango wishimye kubw'isabukuru y'abana babo y'abana, ndetse ko bashima Imana cyane yababahaye. Urabona ko ni inkuru rwose, ubona ko ni ibintu byiza cyane, bitangazamakuru byinshi byakomeje kugenda bigarukaho ndetse rwose ubona ko tumenyereye ko wenda nyine ari ibintu bishobora kuba byaba isabukuru y'aba bana, ukabona abantu ntago bakuruwe nabyo, ariko rwose wabonaga ko abantu babyishimiye bavuga ngo happy birthday, rwose ubona ko ari byiza cyane ndetse rwose binejeje. Munyemerere dusoreze ahangaha, ni ayo makuru twari dufite nizo update. Iyo ni Verite TV, mukomeze kubana natwe ndetse munakanda subscribe. Ndahamya.